Nyirasafari Esperance ndahira u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira ubumwe bw'Abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, nintatiriye indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Njewe Munyakazi Isaac. Njewe Munyashaka Vincent. Njewe Senyumu Fulgence. Njewe Uwizeyimana Evode. Ndahira u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'amategeko, ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro, ko nzaharanira ubumwe bw'Abanyarwanda, ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe, ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite, ko ntazakoresha nintatiriye indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. Abamaze kurahira abayobozi no kwibutsa gusa ko inshingano ni nk'ibisanzwe teka duhora dushaka kugira ngo turusheho kuba twakora neza, tube twarushaho kwihutisha ibintu. Nagira ngo nibutse abamaze kurahira inshingano ariko n'abasanzwe batarahiye n'abandi ko dukwiriye guhora dushakisha ukuntu twakora ibintu bizima kandi tukabikora. Mu kuba bizima hakwiriye kuba harimo kubyihutisha. Hari intambwe ikomeza kugaragara mu bintu bitandukanye, ariko nk'uko nabwiye n'ubushize uko dutera intambwe ni nako wibuka ko hari indi ugomba gutera iri imbere gutegereje. Ibindi ni uguhora turi ku rugamba rwo gukora ibyo dushinzwe, kubikora neza, kugira umusaruro mu byo dukora, igihugu cyacu kigakomeza kwihuta gutera imbere. Kandi niko bisa, ntabwo twifuza wadusubiza inyuma cyangwa watudindiza. Nagira ngo rero ntabwo ndi butinde cyane, nanjye nkoresha umwanya wanjye neza. Nagira ngo mbashimire mwese, murakoze.